Subiriragamo umunyamakuru uburyo bagiye guhembesha amafaranga bakoreye muri gahunda ya VUP, maze wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge Shema Jonas akabatuka. Gitifu kuwa gatatu twagiyeyo tugiye guhembesha, arangije aratubwira ngo nta kinyabupfura tugira, ngo turi Nyagasozi, ngo turi n'ingarisi. Umurenge waravuze ngo turi ingarisi, ngo turi inka z'agasozi, ngo ntacyo tumaze, ngo tumuve imbere, ngo ntacyo tumubasa, ngo nizaba ari inga zigenda ngo ku musozi adutuka. Noneho tuvuga tutize ko twakura amafaranga yacu, tubingarisi gute haduha amafaranga, mwaduha amafaranga yacu twakoreye. Ko muzamuhora muza ahangaha ngo muve gukora muze kumbaza iby'amafaranga, ngo abatindi n'uwabaha amakenzeni 10 ngo ntabwo mwakira ubutindi bwa. Ababa mu kagari ka Gisakura mu karere ka Huye barasubiramo uburyo Vice Mayor ushinzwe imibereho y'abaturage muri aka karere yababwiye amagambo y'urucantege ku kibazo bari bamugejejeho bamusaba ubufasha. Nkuko Vice Mayor w'akarere Anosi atabivuga, akaba ngo muzangara mudafite aho kujya abasige musubiranemo mwicane. Iryo si ijambo nk'umuyobozi uduhagarariye akwiriye kuvuga, ahubwo akwiriye kuturengera. Mu buryo butavugwaho rumwe kandi ku bijyanye n'imvugo yakoresheje, aha Madame Nyirarukundo Ignatienne, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, nawe yavuganye atya n'umugabo w'abana 8 wari mu kigo ngororamuco cy'iwawe. Kuvuga ngo mfite abana benshi ntabwo ari wowe wenyine. Bangahe? Mfite abana 8. Ariko so wari mu irushanwa? Ntabwo nari mu irushanwa, ni Nyagasani w'abana. Reka wimubeshye. Ntabwo namubeshye. Nyagasani se n'ushyigikiye abantu batita kuba babyaye. Wowe wenyine niwe wagize. Rero uranyiteje ugabanya amagambo. Nyagasani se niwe ushaka abana bicaye ahangaha. Wowe nyine gusa abandi bose ndabariga, nawe barigaga kandi. Umunsi yabikubajije kuzakorwa n'ikimwaro. Uyu munyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu kandi nyuma yaho yise umuhirimbiri umwe mu basaza yasanze mu kigo cy'inzererezi cya Gashonga giherereye mu karere ka Rusizi. Bakufatiye kwiba. Nta byangombwa ugira. Kwanzura umuhirimbiri. Umuryango. Ufite umuryango. Ufite umugore n'abana. Ubu uzababwira uko wanga waje kubakora. Waje gusura, waje gutembera, uri mu kiruhuko, uri ahubwo wararindagiye. Uretse aba bayobozi bakiri mu nshingano bagiye barangwa n'izo mvugo, hari bamwe mu bavuye mu nshingano nabo bagiye bagaragaraho imvugo zitavuzweho rumwe, barimo nka Dr Mark Cyubahiro Bagabe. We ubwo yayoboraga ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge yise abacuruza amabandi. Baratwisha ubutwarashize. Uragenda wafata umufuka wa sukari, ubu tugiye tugapima kwe ku biro 50, urasanga ari 47. Ayo ngo ni mu byo muravuga muti se ikigo cy'ubuziranye ntimwananiwe. Turarwana n'ingegera, turarwana n'amabandi, abacuruzi n'amabandi. Maître Vode Uwizeyimana wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera, nawe mu mvugo itaravuzweho rumwe aha yasubizaga igitekerezo cyari kimaze gutangwa na Musenyeri Nzakamwita mu nama y'igihugu y'umushyikirano ya 14. Nashatse kugira ikintu mvuga ku cyo bise igitekerezo cya Musenyeri Nzakamwita, nibaza ko gikwiye no kuba challenged. Mpereye kuri statement yakoze, yavuze ngo umutekano urahari kandi ni mwiza, turabishima, ariko iyo ugeze mu ngo usanga umutekano ntawo uhari. Iyi ni statement numva ko abantu badakwiye kuba bayireka ngo ugende gutya, ariko niba uvuze ngo umutekano urahari nibyo kandi turabishima, ariko mu ngo ntawo uhari, Abanyarwanda twese dutaha mu ngo. Ahubwo ngene baje no kwibaza ngo ko ari Musenyeri ko nta rugo agera yabibwiwe n'iki, ariko wenda barabimubwira. So kuba ibyo umuyobozi avuga cyangwa akora akenshi bifatwaho urugero n'abayobora, ibi byakabaye bimubera umurongo w'ibanze wo kuba indorerwamo yabahagarariye. Icyakora rimwe na rimwe